Sari les amis nizere ko meze neza cyane muri Rwanda zose muri mondiza nashidikanya ko Imana ikomeje kubarinda ndahamanya n'umutima kumeze neza cyane abari mu kazi kagiye gatandukanye mukomeze kugubwa neza cyane kandi mukomeze no guhirwa ari nako kandi abari majyepfo amajyaruguru uburengerazuba n'iburasirazuba yewe no mu mujyi wa Kigali Imana ikomeze kubarinda abadukurikiye bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ku deshapo kuri mwese ni Kigeli Patrick nk'ibisanzwe muri EM Sport Update za none reka duhe mu ikipe ya Kiyovu Sport aravamo makuru meza cyane kabisa ikipe Kiyovu Sport inyuma yo kwibika umutoza mukuru Are Andre Rande kugeza ubu ngo anatangiye imyitozo ku Ruyenzi ubu ngo ni Kiyovu Sport imira korera imyitozo yitegura champion umwaka utari 2023 ikipe ya Kiyovu amakuru aturukamo nuko bamaze kwibikaho intwaro karundura umunyafurika yepfo Riyaad Norodien umusore w'imyaka 27 akaba ari umukinnyi ukina mu myanya imbere asatira mu by'ukuri akaba ari umwe mu bagabo bakinisha amaguru yombi Riyaad Norodien afite ababyeyi babiri umwe n'umunyarigeria undi n'umunyafurika yepfo akaba ari umunyafurika yepfo ariko w'umumeti kugeza ubu ngubu ku myaka 27 kuko yavukiye muri Afrika yepfo mu mujyi wa Cape Town mu mwaka w'1995 kugeza ubu akaba ahagaze 1.68 meters urumva ko ntajyagaro gikanganye cyane afite nizandesho za ba Messi ariko ku mupira ni hatari kuri 1.85 rero akari mu kinyi mushya kipe ya Kiyovu Sport bero kuze muri Kiyovu Sport rero akayace makipe agiye atandukanye arimo Ajax Cape Town Orlando Pilots Cape Umoya United akaba rero yarananyuze mu ikipe ya DSMP Dan Club Mutema Pembe muri season ya 2021 ariko akina yigiye gito kuko byaje kwanga asubira muri Afrika yepfo mu gakipe ka Cape Town City Stars mbere yuko aza mu ikipe ya Kiyovu Sport gusaka yaramaze amezi 6 nta kipe afite ariko ku mupira nkuko biri kuri ino video uno mupira hatari aya mashoti azaba yamimina mu mazamu ya makipe hano mu Rwanda sinza ko bazatangira ku munsi wa mbere ariko icyo nzi cyo nuko umusore muzamwumva muri season 2022-2023 akageze I Kigali yo kuri wa gatatu mu masaha y'ijoro masaha 5 n'igice z'ijoro kuko nibwo ageze I Kigali inkuru itangira kuba kimomo rero ari nako rero uyu munsi kuri wa kane aribwo byitezwe ko aza gutereka umukono ku masezerano y'imyaka 2 akina ikipe ya Kiyovu Sport hanyuma iterekeza ku Ruyenzi atangiye imyitozo amwe na squad yose ya joining atangiye imyitozo bitegura season 2023 Kiyovu Sport inategura imikino ya gishuti aho ishobora kuzacya n'ikipe ya Vision ndetse n'ikipe ya Bugesera Football Club mu minsi ya vuba niyo mikino ya gishuti iri gutegurwa mbere yuko abinjira mu mwaka w'imikino utaha 2023 Riyaad Norodien nkuko nabwiye akaranyuze mu ikipe DSMP ariko iki gihe yageze muri DSMP yari ari kumwe cyase umuntu amurekomanze ni Ale Andre Lande uno mutoza n'umundi uje kumutoza mu ikipe cyo sport bize ngo baraziranye ntaga ari mushya mu maso ye aramuzi azamenya ukuna mukoresha azamenya cyo amukoresha kandi ku rwego rwa champion u Rwanda ndakeka nashidikanya ko Riyaad Norodien maestro wanasabye numero 10 mu ikipe ya Kiyovu Sport kwati iyi numero regarde santouche iyi numero nzambara namba 10 mugongoni kabisa akari umukinyi mutoza azi neza kandi azamenya icyo amukoresha muri Kiyovu kandi bagitegereje Abedi Bigirimana ukiri Burundi utaratangira imyitozo ko kugeza ubu ngubu Abedi Bigirimana numwe mu bakinnyi batarajya mu myitozo kandi bagifite amasezerano n'ikipe ya Kiyovu Sport akaba ategejwe rero amakuru aravuga ko Abedi yabaratse tike y'amadolari 300 kugira ngo abashe kuva mu gihugu cy'u Burundi ariko Kiyovu Sport ikamubwira yuko yarazi gahunda na mpamvu yuko bakongera kohereza amatike muri rusange gusa kabyitezwe ko ari buze kugera I Kigali kuri uyu munsi kuko bamwe mu bakunzi ba Kiyovu Sport babari mu Rwanda bari hanze batangiye gushaka ino nkunga cyangwa batangiye gushaka amafaranga kugira ngo Abedi atangire imyitozo urumva ntabwo nka Riyaad yabayinjiye muri equipe hanyuma ngo nka Abedi atangire kuzana uzembe atinda gukora imyitozo cyangwa se atinda kujya muri equipe kabyitezwe ko ari buze kugera I Kigali kuri uyu wa gatanu ajoining equipe ya Kiyovu ubundi equipe biruzuye hasigare deal ya Wokwino yo bakiringe vuba equipe ya Kiyovu yuzuye Juvenal mvukiye yarebe ko yabona igikombe muri rusange nkuko biri mu ntego ze zino season 2022-2023 muri Rayon Sports muri RKV yamaze kwekeza muri Asia mu gihugu cya Kuwait aho rero yamaze kujya mu equipe ya yari muko yo mu gihugu cyakwete mu kicyo cy'akabiri akaba ari ikipe ikina mu kicyo cy'akabiri mu gihugu cyakwete kuko nimaze kubabwira ariko iyi kipe amakuru wabimenyaho nuko itozwa n'umutoza George Paciao dos Santos watoza ikipe Rayon Sports muri rusange Paciao rero akaramagaye muri RKV kuzamukoresha muri iyi kipe ariko
ntabwo yamushakaga wenyine yamushakanaga n'uwitwa Nigena Akrema ndetse na Kwizera Olivier ariko kugeza ubu Kwizera Olivier icyamugoye ni ibyangombwa ni nacyo cyatumye atajya muri no equipe muri Kuwait hanyuma Nigena Akrema we equipe ya Peri ikaba yaramwicaye yamubwiye ati peti shiri birenge hasi uko ko muri Kuwait na ahantu wajya gukina ukavuga ko ufite vision ngo reba watangiye guhamagara ngo ikipe y'igihugu kandi ahangaha ufite ikizere mutoza deal agufitiye ikizere kuzagukoresha kuko niba turekomanze ko twakugura muri rusange ko mwibuke ko Crema yashobaga kuba yakongera amasezerano ikipe Rayon Sports cyangwa se akayajya mu ikipe ya AS Kigali ndetse na Kiyovu Sports zamushakiraga hafi zamukurikiranaga umunsi ku munsi ariko ikipe ya Peri ikintu cyatumye imuzana no kugira ngo bamukinishe kuko ari bazi ko Mabure azasohoka mu ikipe ya Peri bamushyiramo ati rero Crema tuza ushaka umwanya wo gukira muri Peri hanyuma utagetinge cyane nukina cyane urumva bizabyoroshye ko wajya none mu makipe meza anarenze ibyiciro bya kabiri mu gihugu cya Kuwait championitas wiya onako ntagari cyemezo ubuyobozi bwa Peri bwishimiye ko bwahita bwihutira kurekura no muserekrema ngaje mu gihugu cya Kuwait mireke verero wari warangije amasezerano ikipe Rayon Sports akaba yahise joininga ikipe ya Ari Yarmouk ikira mu kicyo cy'akabiri hari mu gihugu cya Kuwait amakuru mfite nuko yatanzweho arenga $40,000 nka recruitment muri rusange ndetse akazayafata umushahara hagati $35,000 ndetse na $5,000 ku kwezi urumva ko ntago ari amafaranga mabi ariko ku kijyanye na kariyeri yese ukibaze ikipe y'igihugu azakomeza guhamagarwa nk'uko yahamagarwa kuko abona ko umutoza Carles Ferrer amufitiye icyizere gusa none ku buzima bw'umukinnyi ukabona ko n'agafaranga ari ukuntu gasiporta ukabona ko ari n'ukuntu amafaranga nk'aya ngaya asunika ubuzima nurangize kariyeri umeze nk'utarabaye mu mupira muri Leke Vera kamaze kwerekereza mu gihugu cya Kuwait mu kiciro cya kabiri aho agiye gukina ikipe ya Ari Yarmouk arasinya y'umwaka umwe nimero 11 yamaze kwimwemerera uyu munsi nibwo ari buze kuba anerekanwa mu kinyi mushya wa Ari Yarmouk Sport Club ari mu gihugu cya Kuwait mu kiciro cya kabiri ikipe ya Pasiao anamutozaga mu ikipe ya Rayon Sport Gasugi United yamaze kwibika abasore bageze kuri babiri kabisa umunyanijeriya na Nibur Gabriel na Nim ndetse n'undi munya Kameruni uzabica bigacika nkuko mba mubona mu myitozo kabisa ubona ko ari umukinnyi mwiza cyane akaba rero ari umusore w'umunya Kameruni bita Guy Hervé Elondum Ngono Ferina ututse mu kipe niyo de duarara mu gihugu cya Kameruni mu kicyo cyambe mu gihugu cya Kameruni abasore ko ari babiri rero bakabiyongeye mu kipe ya Gasogi United ndetse bakaba bamaze gutereka umukono ku masezerano imyaka ibiri muri rusange bakina ikipe ya Gasogi United ikipe ya Gasogi ubona ko iri tayari kabisa ikabyitezwe ko rero Sajat niyo nkuru Habimana Hussein yetu ndetse na Nizigimana Karim Mackenzie nabo baza gutangaza nk'abakinnyi ba Gasogi United mu minsi ya vuba Ishimwe Fisto akaba ari umwe mu basore bashya b'ikipe ya Per yashimiye rero Marine Football Club nk'uko abinyujije mu kamemo gatoya yanditse ashimira cyane ikipe ya Marine muri rusange muri rimwe cy'icyongereza akaba yagize ati it has been a privilege and an honor to play for Marine Football Club, a club that has been a big part of my life for so long. Let me thank the coaches, staff, teammates, as well as our beloved supporters for the incredible support over the 4 years. I cannot say goodbye, but see you soon. Marine Football Club, still be home. Ishimwe Fisto rero magama cyo mu kinyarwanda ati byari by'agaciro ndetse ndumva nejejwe cyane no kubona kintu ikipe ya Marine ikipe yabaye cyase yakoze uruhare runini ku buzima bwanjye kariyeri yanjye y'umupira w'amaguru ati rero reka nshimire abatoza staff muri rusange abakinnyi twakinanye by'umwihariko abaterankunga muri rusange batanze imbaraga zabo mu buryo bwose kugira ngo ino myaka ine maze muri Marine igende neza sinasezera mvuga ngo goodbye ahubwo navuga ngo tuzasubira Marine iteka azahora ari mu rugo Ishimwe Fisto yakamaze kuba umukinnyi mushya w'ikipe ya Per nyuma yuko sezo ishize yitwaye neza akora uruhare rw'ibitego 16 muri rusange atsinda ibitego 10 muri championnat atanga assist 6 urumva ko Ishimwe Fisto mwe makinnyi b'abanyarwanda beza bitwaye neza cyane mwaka ushize mu kino kandi noneho ni na politique y'ikipe ya Per gusinyisha abanyarwanda beza bakina imbere mu gihugu muri rusange urumva ko ko basinyisha Ishimwe Fisto na gitangaza akirimo reka nkushimire cyane nkwifurize kugubwa neza cyane ari nako kandi nkwibutsa gukora subscribe niba utarayikora usharinge link ino video ma groupe ugiye urimo sige igitekerezo cyawe muri comment kabisa tuganire umupira ndetse na like
ubundi bisho kugenda neza cyane. Komeza kugubwa neza, Imana ikomeze kukurinda. Uha uronke muri buri kimwe cyose ribuze gukora. Shakepuswa diepo tous.